Hallelujah, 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 hallelujah. Shyirwa hejuru mana, shyirwa hejuru nyiringabo, shyirwa hejuru we mwami w'abami. Hallelujah, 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 hallelujah. Uri Imana y'ibisingizo, uri Imana yo gushyirwa hejuru, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Yesu ngusize hejuru iki gitondo, shyirwa hejuru mu buzima bwacu, shyirwa hejuru uyu munsi n'ibihe bidashira, shyirwa hejuru ku masaha ya buri munsi mwami, nyowe nyiri ibihe bidashira, shyirwa hejuru kuri buri munota y'uyu munsi, by'uyu munsi mwami, shyirwa hejuru, shyirwa hejuru, shyirwa hejuru ibihe byose, shyirwa hejuru nyiri ibiremwa, shyirwa hejuru nyiri ubuhanga n'ubumenyi, shyirwa hejuru wo kwizerwa, shyirwa hejuru w'ubutsinzi, shyirwa hejuru, shyirwa hejuru, wowe uduhishurira, wowe uvugana natwe, wowe ukorana natwe, wowe ugendana natwe, shyirwa hejuru, shyirwa hejuru, shyirwa hejuru, shyirwa hejuru, shyirwa hejuru mana wowe muremyi, shyirwa hejuru, shyirwa hejuru wowe urema, yuremye birakunda, yuremye biremera. Haleluya, shyirwa hejuru, shyirwa hejuru. Haleluya, shimwa, izina ryawe ni ryiza, icyubahiro kibi cyawe. Haleluya, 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 shyirwa hejuru mwami, uyu munsi ushyirwe hejuru, uyu munsi uganze, uyu munsi icyubahiro cyawe kizamuke mu izina rya Yesu. Mu mwuka wacu twanditsemo ngo shyirwa hejuru mwami w'abami, shyirwa hejuru y'ibintu byose, shyirwa hejuru y'abantu bose, ramywa, singizwa, shyirwa hejuru. Tuzamuye icyubahiro cyawe tuvuga ngo shyirwa hejuru mwami, shyirwa hejuru, shyirwa hejuru muri byose. Haleluya, haleluya, haleluya. Umwami ahimbazwe, umwami yamamare. Turasoma Abaefeso 6:16. Uyu munsi nibyo byandika twandika ku munsi wacu, nibyo dufatanisha n'umunsi wacu, nibyo duhanurira umunsi wacu n'ubuzima bwacu, n'imibereho yacu y'uyu munsi, n'imikorere yacu y'uyu munsi, n'imigenzereze yacu y'uyu munsi. Aravuga ngo Abaefeso 6:16 haravuga ngo kandi ikigeretse kuri ibyo, kuri byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Ngo kandi ikigeretse kuri ibyo, kuri byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashobora kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Kwizera, mutware kwizera nk'ingabo. Ingabo ijya mu kuboko kw'ibumoso, hanyuma icumu rikajya mu kuboko kw'iburyo, kugira ngo uze gutera icumu ukuboko kw'ibumoso ufite ingabo, hanyuma kuze gukinga cyangwa se kuze kugutabara niba kurasa n'imyambi, imyambi igwe muri iyo ngabo yawe watangirije. Imana ishimwe. Cyangwa se wikingishijeho, washyizeho ngo igukingire. Umwami ahimbazwe. Rero twebwe icyo Bibiliya itubwira, cyangwa se ijambo ry'Imana ritubwira, cyangwa se Imana itubwira, ni ugutwara kwizera nk'ingabo. Ni ingabo niyo idukingira, ni ukuvuga ngo no kwizera kuradukingira, kudukingira imyambi yose ya wa mubi, niko ijambo ryavuze. Ukwizera kuza kuzimya imyambi y'abantu. Ni ukuvuga ngo imyambi Satani arasa ni imyambi y'umuriro. Yesu Kristo we, ubuntu. Ariko kubwo kwizera, ingabo yo kwizera tuyifite, tuyitangirisha iyo ngabo. Yego, kandi iyo ngabo ntagishya, ahubwo ihora yuzuramo imbaraga, umunsi ku munsi igakora umurimo. Iyi ngabo yo kwizera, umwami ahimbazwe. Ngo mutware kwizera
nk'ingabo, ingabo yo kwikinga, dukoresha twikinga kugira ngo hatagira ibiturasa, kugira ngo hatagira imyambi itugeraho, hatagira isaso ry'umwanzi ridufata, ahubwo byose biraza bikagwamo. Imana ishimwe. Reka uyu munsi dusenge, ufate ingabo yo kwizera, nanjye mfate ingabo yo kwizera, tuyikoreshe, twe kuyitunga gusa, twe kuba twarayisomye mu gitabo, ahubwo tuyikoreshe, dushyire mu bikorwa ibyo dusoma, dushyire mu bikorwa ijambo ry'Imana dusoma, twe kurisoma gusa ngo tubyumve ibintu byawe, ahubwo ubuzima bwacu upratike cya kintu, upratike bya bindi twasomye. Uyu munsi dusomye ingabo yo kwizera, reka dukoreshe ingabo yo kwizera uyu munsi. Ahantu hose dukoreshe ingabo yo kwizera, dukoreshe kwizera, kwizera Imana, kwizera Yesu wazutse, kwizera imbaraga z'umwuka wera, kwizera amaraso ya Yesu. Haleluya, aba ari byo dukoresha. Umwami ahimbazwe. Buri saha y'uyu munsi hakoremo kwizera, iminwa yacu igendere mu kwizera, ibyo turi buvuge kuri uyu munsi bivugirwe mu kwizera, imirebere yacu irebere mu kwizera, mu izina rya Yesu Kristo. Kandi Mwami turasenze, ibyo Satani byose yahagurukije mu buzima bwacu ko turashaka kudukorera, tubizimishe kwizera mu izina rya Yesu. Kwa kwizera kuzimya imyambi ya sekibi, kwa kwizera kuzimya imyambi y'abantu, kwa kwizera kuzimya imyambi y'abadayimoni n'abadayimonikazi, mu izina rya Yesu Kristo. Dusizemo ingabo yo kwizera mu kiganza cyacu, dusizemo ingabo yo kwizera mu kuboko kwacu, dushyizemo ingabo yo kwizera mu bihe, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu butware bwa Yesu, mu gukora kwa Yesu, mu izina rya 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 Yesu. Yesu, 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 Yesu. Turasenze kugira ngo ngabo yo kwizera twongere tuyifate, twongere tugire ibyiringiro muri wowe, twongere tugire kwizera muri wowe Mwami. Byo turi gucamo uyu munsi duhagarare mu kwizera, aho turi bunyure hose uyu munsi Mwami, dusizemo ingabo yo kwizera. Yesu, twizera, twizere duvuga icyo ijambo ryawe rivuga, duproklame ibyanditswe, twizere duhamya icyo watuvuzeho, twizere Mwami dushimangira ibyo tuvugaho gusa mu ijambo ryawe, ari byo twizera, ari byo tureba, ari byo tubona, mu izina ry'Yesu. Amaso yacu ave ku bindi, ave ku bandi, ahubwo tubone icyo ushaka kutubwira, ahubwo tubone icyo ijambo ryawe rivuga gusa, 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 aribyo twifuza ko bisohora, aribyo twifuza ko tubamo, aribyo twifuza ko dutura muri uyu munsi uganze Mwami. Uyu munsi utegeke byose birakumvira, twatuye kwizera kuri uyu munsi, aho turi bujye hose Mwami, ingabo yo kwizera ikore, ibyo turi bubemo byose Mwami, ingabo yo kwizera ikore mu izina rya Yesu. Aho turi hose Mwami, ingabo yo kwizera ikore, amaboko yacu ahagarare mu kwizera, amaguru yacu ahagarare mu kwizera, amaso yacu ahagarare mu kwizera, indimi zacu zihagarare mu kwizera, mu izina rya Yesu Kristo. Yesu, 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 Yesu. Ongera usuke kwizera mu bugingo bwacu, usuke kwizera mu mitima yacu, usuke kwizera mu rubyaro rwacu, usuke kwizera mu ngo zacu, usuke kwizera Mwami mu byacu, usuke kwizera Mwami Yesu mu byo dukora, usuke kwizera kwa kundi kuzimya imyambi ya Satani. Urakoze Mwami, turagushimiye ubuntu tugiriye, tugushimiye neza yawe utagira akagero. Twatuye kwizera byomatane n'ibyacu byose n'abacu bose n'ubuzima bwacu uyu munsi none n'ibihe bidashira. Amen, amen. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Hanyuma ndagira ngo nibutse abantu, ukaba utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza, cyangwa se ukaba wifuza kumwakira, ukaba utarabatizwa mu mazi menshi, wanyandikira rwose nta kibazo tukabigufashamo.